Daniyeli ibice 2. Hari umutwe w'amagambo uvuga ngo umwami arota inzozi abapfumu bananirwa kuzisobanura. Mu mwaka wa kabiri umwami Nebukadinezari akiri ku ngoma yarose inzozi, nuko ahagarika umutima ntiyarushya guheka. Umwami aherako ategeka ko bahamagara abakonikoni n'abapfumu n'abashitsi n'Abakaludaya ngo baze kubwira umwami ibyo yarose. Nuko baza bitabye umwami. Umwami arababwira ati: narose inzozi, umutima wanjye uhagarikwa no gushaka kuzimenya. Nuko Abakaludaya baherako babwira umwami mu rurimi rw'Urunyarameya bati: Nyagasani uhoraho iteka ryose, rotorera abagaragu bawe izo nzozi, tubone uko dusobanura impamvu zazo. Nuko umwami asubiza Abakaludaya ati: nazibagiwe. Nuko nimutazimbwira ngo muzinsobanurire, muzatemagurwa, kandi ingo zanyu zizahindurwa nk'ibyavu. Ariko nimumbwira izo nzozi, nzabagororera mbahe impano z'icyubahiro cyinshi. Nuko ngaho nimumbwira izo nzozi nuko zisobanurwa. Bamusubiza ubwa kabiri bati: umwami narotorera abagaragu b'izo nzozi, natwe turazisobanura. Umwami arabasubiza ati: menye rwose ko mushaka kubyirengagiza, kuko mubonye ko nzibagiwe. Ariko nimutamenyesha izo nzozi mwese, muzategekwa itegeko rimwe, kuko mwagiye umugambi wo kuza kubeshyera imbere yanjye, mukirengagiza ibyo mbabajije ngo buzacyana ayandi. Cyo nimumbwira izo nzozi, menye uko mushobora no kuzisobanura. Nuko Abakaludaya basubiriza imbere y'umwami icyarimwe bati: nta muntu n'umwe wo mu isi wabasha kumenyesha umwami iryo jambo, kuko nta mwami cyangwa umutware cyangwa umutegeka wigeze gusobanuza umukonikoni wese cyangwa umupfumu cyangwa Umukaludaya bene iryo jambo. Icyo umwami aduhatiraho kiraruhije, kandi nta wundi wabasha kucyerekana imbere y'umwami keretse imana zitabana n'abafite imibiri. Nicyo cyatumye umwami abarakarira uburakari bukabije, aherako ategeka kurimbura abanyabwenge b'i Babuloni bose. Nuko ingoma ijya ku nama ngo abanyabwenge bicwe, bajya gushaka Daniyeli na bagenzi be nabo ngo bicwe. Ariko Daniyeli asubizanya Ariyoki umutware w'abasirikare barinda umwami ubwenge no kwitonda. Uwo niwe wari ugiye kwica abanyabwenge b'i Babuloni. Abaza Ariyoki uwo mutware w'umwami ati: ni iki gitumye habaho itegeko ry'ikubagahu rivuye ku mwami? Nuko Ariyoki asobanurira Daniyeli. Daniyeli aherako asanga umwami, amusaba ngo azamumenyeshe ibyo yabazaga. Imana ihishurira Daniyeli izo nzozi z'umwami. Nuko Daniyeli ajya mu nzu ye abibwira bagenzi be Hananiya na Mishayeli na Azariya, kugira ngo bingingire Imana yo mu ijuru ibyo bihishwe, ngo ibagirire imbabazi batarimburanwa n'abanyabwenge kandi n'abanyabwenge bandi b'i Babuloni. Nuko ibyo byahishwe bihishurirwa Daniyeli mu nzozi yarose nijoro. Maze Daniyeli ashima Imana yo mu ijuru ati: izina ry'Imana rihore rihimbazwa iteka ryose, kuko ubwenge n'amahoro ari ibyayo. Niyo inyuranye ibihe n'imyaka, niyo yimura abami ikimika abandi, igaha abanyabwenge ubwenge, n'abazi kwitegereza ikabaha kumenya, kandi ihishura ibihishwe by'ahatagaragara. Izi ni ibyo mu mwijima, umucyo ubana nayo. Ndagushimiye, ndaguhimbaza we Mana ya ba sogokuruza, umpaye ubwenge n'ubushobozi, unsobanuriye ibyo twagusabye kuko utumenyesheje ibyo umwami ashaka. Nuko Daniyeli ajya kwa Ariyoki wari wategetswe n'umwami kurimbura abanyabwenge b'i Babuloni, amubwira atya ati: nturimbure abanyabwenge b'i Babuloni, ahubwo unshyire umwami musobanurire ibyo ashaka. Nuko Ariyoki arihuta ajyana Daniyeli ku mwami, aramubwira ati: mbonye umugabo wo mu bantu b'abanyagano b'Abayuda arabwira umwami inzozi ze. Umwami ahindukirira Daniyeli wahimbwe Beluteshazari, aramubaza ati: mbega urambwira inzozi neretswe n'icyo zisobanura? Daniyeli asubiza umwami ati: ibyo bihishwe umwami. Ibyo bihishwe umwami yasobanuzaga, nta banyabwenge babasha kubimenyesha umwami, cyangwa abapfumu cyangwa abakonikani cyangwa abacunnyi. Ariko mu ijuru hariho Imana ihishura ibihishwe, kandi niyo yeretse umwami Nebukadinezari ibizaba mu bihe bizaza. Inzozi n'ibyo werekewe ku gisasiro ni by'ibi ngibi. Nuko ibyawe Nyagasani watekerezaga uryamye ibizaba mu gihe kizaza, ihishura ibihishwe niyo yakubwiye ibizaba. Kandi jyewe ubwanjye ibyo bihishwe sinabihishuriwe kuko ndi umunyabwenge kuruta umuntu wese uriho, ahubwo ni ukugira ngo umwami amenyeshwe iby'inzozi ze, amenye n'ibyo umutima we wibwiraga. Nuko Nyagasani wabonye igishushanyo kinini, kandi icyo gishushanyo cyari kinini cyane kirabagirana cyane, cyari kiguhagaze imbere, kandi ishusho yacyo ikaba yari iteye ubwoba. Nuko icyo gishushanyo umutwe wacyo wari izahabu nziza, kandi igituza cyacyo n'amaboko yacyo byari ifeza, inda n'ibibero byacyo byari imiringa, amaguru yacyo yari ibyuma, n'ibirenge byacyo byari igice cy'ibumba n'icy'ibumba n'icy'ibyuma n'icy'ibumba. Urabyitegereza ugeze aho ibuye ryaziye ritarimbuwe n'intoki, ryikubita ku birenge by'icyo gishushanyo by'icyuma n'ibumba, rirabimenagura. Nuko icyuma n'ibumba n'umuringa n'ifeza n'izahabu biherako bimenagurikira icyarimwe, bihinduka nk'umurama w'aho bahurira mu cyi, bitumurwa n'umuyaga, ntibyagira ishyikizo. Maze iryo buye ryakubise igishushanyo rihinduka umusozi munini, rirangiza isi yose. Nuko izo ni zo nzozi, kandi turasobanura impamvu zazo aho imbere y'umwami. Nuko wowe Nyagasani uri umwami w'abami, Imana yo mu ijuru yaguhaye ubwami n'ubushobozi n'imbaraga n'icyubahiro. Yaguhaye n'inyamaswa zo mu gasozi n'ibisiga byo mu kirere by'aho abantu baba hose, ibishyira mu kuboko kwawe ngo ubitegeke byose. Nuko Nyagasani, wa mutwe w'izahabu ni wowe, kandi uzakurikirwa n'ubundi bwami budahanijwe n'ubwawe gukomera. Kandi hazaba ubundi bwami bwa gatatu bw'imiringa butegeka isi yose. Ariko ubwami bwa kane buzakomera nk'icyuma, kuko ibyuma ari byo bimenagura ibintu byose bikajanjagura. Kandi nk'uko ibyuma bimenagura ibintu byose, niko ubwo bwami buzamenagura bukajanjagura butyo. Kandi nk'uko wabonye ibirenge n'amano ari igice cy'ibumba cy'umubumbyi n'igice cy'ibyuma, niko ubwo bwami buzigabanyamo, ariko muri bwo hazaba gukomera nk'ibyuma, nk'uko wabonye ibyuma bivanzwemo n'ibumba. Kandi nk'uko amano yari igice cy'ibyuma n'igice cy'ibumba, niko ubwo bwami buzamera. Igice cyabwo kimwe kizaba gikomeye, ikindi kidakomeye. Kandi nk'uko wabonye ibyuma bivanzwemo ibumba, niko bazivanga n'urubyaro rw'abantu, ariko ntibazafatana nk'uko ibyuma bitavanga n'ibumba. Nuko ku ngoma z'abo bami, Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazarimbuka iteka ryose, kandi ubutware bwabwo ntibuzazungurwa n'irindi shyanga, ahubwo buzamenagura ubwo bwami bwose bukabutsembaho, kandi buzahoraho iteka ryose. Uko wabonye ibuye ryavuye ku musozi ritarimbuwe n'intoki, rikamenagura ibyuma n'imiringa n'ibumba n'ifeza n'izahabu, niko Imana ikomeye yahishuriye umwami ibizaba mu bihe bizaza. Kandi izo nzozi ni iz'ukuri, no gusobanurwa kwazo ntiguhinyurwa. Nuko umwami Nebukadinezari aherako yikubita hasi yubamye, aramya Daniyeli, ategeka ko bamutambira ibitambo bakamwosereza imibavu. Nuko umwami abwira Daniyeli ati: "Ni ukuri Imana yanyu niyo Mana nyamana, ni umwami w'abami, kandi niyo ihishura ibihishwe, kuko ishoboye kuguhishurira ibyo byahishwe." Nuko umwami aherako akuza Daniyeli, amugororera ingororano nyinshi zikomeye, amuha gutwara igihugu cyose cy'i Babuloni no kuba umutware mukuru w'abanyabwenge bose b'i Babuloni. Maze Daniyeli asabira Saduraka, Meshaki na Abedinego. Ubutware bw'igihugu cy'i Babuloni. Umwami arabubaha, ariko Daniyeli we aguma ibwami. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dusomye igice cya kabiri cy'igitabo cya Daniyeli, twumvise uburyo umwami ahangaha muri iki gice cya kabiri ariho yarose inzozi maze akanazibagirwa. Amaze kuzibagirwa, atumizaho ba bakonikoni, ba bacunnyi, ba bapfumu, ba bandi bose bajyaga bamuragurira, ababaza izo nzozi yarose, ariko akababwira ko ashaka ko bazibumbwira kandi atazibarotoreye. Barabishakisha mu bwenge, barabishakisha mu mutwe, barabishaka barabibura, bahakanira umwami. Baramubwira bati: "Mwami, ibi bintu urimo uduha ntabwo twabishobora, ntabwo twashobora gusobanura ibintu utatubwiye. Uretse natwe kandi nta wundi muntu wambaye umubiri wabasha kubigusobanurira," ati "keretse imana zitabana n'abantu." Nuko umwami ahita ashyiraho itegeko, kuko yari yababwiye ngo nibatazimusobanurira ngo baratemagurwa bo n'imiryango yabo, bakurweho barandurwe burundu. Nuko amaze kubibabwira atyo, arongera abibasubirishamo kabiri. Bwa kabiri nabwo barongera baramutsembera. Umwami ararakara cyane, agira umujinya n'uburakari bwinshi, ategeka ko abo bantu bicwa n'imiryango yabo yose. Nuko mu bagombaga kwicwa rero bajya gushakamo na Daniyeli na bagenzi be uko ari batatu, ko bari bavanwe i Yerusalemu. Ariko Daniyeli ngo agira amakenga, we abazanya ubwenge no guca bugufi kwinshi, abaza uriya mutware umwami yoherezaga kujya kubica, yari yahaye itegeko ryo kubica, witwa Ariyoki. Aramubaza ati: "Ese ni iki gitumye umwami atanga itegeko ry'ikubagahu kugira ngo twicwe?" Nuko Ariyoki asobanurira Daniyeli ibyabaye. Nuko arangije aramubwira ati: "Rero," ati, "mbabarira ugende ugere ku mwami, ungeze ku mwami, abamusabe yuko abaha iminsi, abaha umwanya wo kugira ngo bazamumenyeshe ibyo yarose." Nuko Daniyeli amaze kuvugana n'umwami, umwami amwemerera icyo gihe. Daniyeli asubira mu nzu aho yari ari na ba bagenzi be, aragenda ababwira ibyabaye. Nuko arababwira ati: "Nimuze dusenge, dusabe Imana iduhishurire ibi bintu. Ntabwo dukwiriye kwicwa ngo twicwanwe n'abakonikoni bo muri iki gihugu n'abapfumu bo muri iki gihugu." Nuko Daniyeli na bagenzi be bafata umwanya wo gusenga. Bamaze gusenga, mu gihe cya nijoro Daniyeli aryamye, Imana iramusanga, imuhishurira za nzozi uko umwami yari yazirose byose, irazimusobanurira, imuha n'ubusobanuro bwabyo. Nuko umwami Daniyeli ashima Imana, haleluya! Arahaguruka ngo ashima Imana, aravuga ngo: "Mana, ndagushimiye, Mana wowe umenya ibihishwe, ugahishura ibihishwe." Arashima, haleluya! Yibuka gushima Imana, ntabwo yigeze yibagirwa gushima Imana. Nuko ngo bamaze gushimira Imana, aragenda abwira Ariyoki, aramubwira ati: "Maze wongere ugende ugere ku mwami w'i Babuloni, umubwire utya uti: 'Nturimbure abanyabwenge b'i Babuloni, ahubwo ibisobanuro n'inzozi warose byabonetse.'" Ariyoki akimara kumva iyo nkuru, nawe yihuta ajya ku mwami. Aragenda agera ku mwami, amusobanurira byose, aramubwira ati: "Habonetse umuntu ushobora kukubwira za nzozi." Nuko umwami akibyumva atyo, nawe kuko izo nzozi zari zamuhangayikishije, yihutiye kuvuga ati: "Nimumuzane." Nuko Daniyeli baramujyana, bamushyikiriza umwami. Bamaze kumushyikiriza umwami, umwami aramureba, aramwitegereza, abona aranamusuzuguye rwose. Aramubaza ati: "Ariko urashobora kumbwira wowe inzozi narose?" Daniyeli aramubwira ati: "Mwami, ntabwo ari njyewe n'ubundi uziguhishurira, kuko no kuziguhishurirwa ntabwo nabiheshejwe n'uko ndi umunyabwenge uruta abandi, ahubwo ni uko mu ijuru hariho Imana ihishura ibihishwe." Amen. Daniyeli ahesha Imana ye icyubahiro imbere y'umwami Nebukadinezari. Nuko umwami aramubwira ati: "Ngaho rero tangira umbwire." Daniyeli rero atangira kumusobanurira iby'inzozi, amubwira iby'igishushanyo yarose, amubwira ukuntu cyari kigizwe n'ibice by'izahabu, kigizwe n'ibumba, kigizwe n'ibyuma. Aramusobanurira byose, aramusobanurira ageze aho amubwira ati rero, ageze aho yabanje kumurotorera inzozi uko zari zimeze. Nuko arangije ajya no kumusobanurira, kumuha ubusobanuro bwazo. Aramusobanurira byose, aramubwira ati: "Icyo gishushanyo." gishushanyo wabonye, uriya mutwe wacyo ni wowe. Imana yaguhaye ubwami, Imana yaguhaye ubutware n'ububasha n'ubushobozi, iguha n'ibyari biri aho ngaho mu bantu byose ngo ubitware, ubitegeke. Imubwira ukuntu ku gihimba bisobanura uburyo ubwami n'amaboko n'ibirenge n'amaguru, uburyo ubwami buzagenda busimburwa, buzagenda busimburanwa n'ubundi. Ariko noneho mu nzozi Daniyeli yari yarose, ngo yabonyemo ibuye ritatewe n'umuntu, ngo rimanuka mu ijuru riraza ryikubita kuri cya gishushanyo, ngo kiramenagurika cyose, kiramenagurika kirasandara. Nuko arangije aramusobanurira, aramubwira ati nyuma y'ubwo bwami uko buzagenda busimburanwa, uko buzagenda bukimbirana, bugirana amakimbirane, bugira gute, hazazaho ubwami butazahindurwa. Ubwo iririya buye wabonye ni ubwami Imana izazana, kandi ubwo bwami buzahoraho iteka ryose. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nuko iyerekwa ry'umwami Nebukadinezari, Daniyeli abasha kurisubiramo neza uko ryabaye kabaye ryose, abasha no kumuha ubusobanuro bwabyo. Nuko umwami Nebukadinezari ngo abyumvise aratangara cyane, arahindukira ngo arubama, arapfukama, yikubita hasi, aravuga ati burya koko Imana yanyu niyo Mana nyamana, niyo Mana ikwiriye kubahwa, niyo Mana ikwiriye gusengwa. Nuko arangije ngo ategeka abatwara, ategeka n'abandi be bose, ngo arababwira ngo nibamwosereze imibavu, ngo bamutambire ibitambo. Nuko ngo akuza Daniyeli cyane, amuha n'ubwami. Ariko Daniyeli rero amaze guhabwa ubwo bwami, amaze guhabwa n'ubwo butware, ntabwo yirengagije bagenzi be Saduraka, Meshake na Abedinego bari baravanye i Yerusalemu. Ngo yabasabiye ubwami nabo, ngo yabasabiye ubutware, ngo abusaba ku mwami. Nuko umwami ngo abaha ubutware bw'igihugu cy'i Babuloni, umwami arabubaha kugira ngo bayobore icyo gihugu, ariko ngo Daniyeli we aguma ibwami. Aleluya. Ni ahangaha rero dusoreje iki gice cyacu cya kabiri, tumvise izi nzozi uko zarotowe. Mbararikiye rero ko tuzabana no mu gice cya gatatu, tukamenya igishushanyo Nebukadinezari yakoze. Imana ibahe umugisha mwinshi, Imana ibagirire neza. Wowe ufashe uyu mwanya ukabana nanjye muri aka kanya, ngusabiye umugisha mu izina rya Yesu, ngusabiye guhirwa n'Imana, ngusabiye kwaguka, gukomera, ngusabiye kugera kure mu byo wifuza byose. Imana iguhe umugisha, Yesu akugirire neza mu izina rye ryera, amen.